Hanyuma APR yo yakoranye inama n'abakinnyi ku munsi w'ejo, yongera kwibutsa ko intego ari ugutwara igikombe cya shampiyona ndetse n'icy'Amahoro gicaracara cyose bakayobora. Ese kuki batashyizeho n'ibyo hanze bindi? Ni ibikombe gusa? Burya ibi bintu nabyo rwose tujye Hano mu tubigarukaho. Rwanda ibicaracara. Njyewe burya hari ibintu ntajya nemera rwose. Ndabyemera, ikipe ya APR Football Club ni ikipe ikomeye, ariko nanone uyu muhigo mwagakwiye kuwurenga. Ibikombe bicaracara, ngo Umuvunyi Cup, ngo ibiki, hashobora no kuzaza na Riyane Cup wenda naragize akantu. Ibyo ndabyumva, nta n'ikibazo pe, ariko mugire n'intumbero ya kure cyane. Gusa icy'intego n'icyerekezo byo ndabyemera, kuko iyo umuntu avuze icyerekezo haba hakubiyemo ibintu byinshi. Icyerekezo nyine. Ariko se bafite aba acteurs bajya guhatana ku ruhando mpuzamahanga? Ubu rero ni bya bindi tuzajya duhora tuvuga ngo bambaye imipira ngo y'imyaka 50, nako imikino 50 n'ibiki. Kuro rwose biriya bintu ngewe simbizi, nako ntabwo mbivugaho byinshi, ariko Gusa, inama ariko yari ikenewe nk'uko inama Yari ikenewe kubera ko Kiyovu Sport ibamereye nabi, irimo Inama yari irabakora. ikenewe. Usibye na Kiyovu, ni uko hari hamaze kubonekamo ikibazo cya indiscipline. Ntabwo twabyita ngo ni indiscipline, ariko yakoze amakosa nyine, arenga ku mategeko. Ubwo Bizimana ndavuga Yannick. Mvuga Bizimana Yannick. Ubwo kandi byari nyuma ya cyagihe naraje hano ndabivuga, abantu baravuga bati: "Dinye ibyo ari kuvuga ntabwo bibaho n'ayawe." Ubu abakinnyi bari babahaye uburenganzira bwo kongera gusubira mu miryango, none ubu bongeye bagiye kongera gusubira kugaruka. Babonye ko Muri camp. Muri camp. Ubwo rero niyo mpamvu navuga ngo gukora bino bintu, babonye ko baramutse bakoze ikosa rito, igikombe cya shampiyona Kiyovu yagitwara. Bahita bakibura wa mugani, aho abakinnyi batangiriye gusohoka, bakabaha uburenganzira nyine bwo kuva Ishyoronge bakagenda. Abakinnyi benshi ama cases menshi agiye agaragara ya indiscipline nyine, baravuga bati aba bakinnyi uburyo bariho bitwara hanze y'ikibuga, nta concentration, n'ubu bareba mu kibuga ubona rwose badahari. Ubwo rero ni akazi gakomeye cyane k'ubuyobozi bwa APR ko kongera guhwitura aba basore kugira ngo batarangara. Ni ikintu cyiza rero mu by'ukuri cyo kwishimira. Nahoze numva banavuga yuko kubakura Ishyorongi hariya, ikipe ya APR ni ikipe ifite amafaranga, ariko ariya mafaranga agenda kuri bano basore hariya muri camp ni amafaranga menshi cyane. Bavuga ko ku kwezi bashobora kuba bakoresha miliyoni 28 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku kwezi kumwe? Yo kurya. Kugenda ku bakinnyi, ibiporizo, inkoko, Reka Claude, bari abantu amasamake, Oya, Claude, bivuga ngo yo kurya. Nk'uko Nick yabivuga. Ese ibintu hariya, Claude, ibintu byose. Claude ari kuvuga ngo yo kurya. Wibagiwe isoko, ese ntuhaha mu rugo cyangwa ntujya miliyoni ubibona? 20 Ibintu Ndabibona. byarazamutse Kurya, kandi kuba bari APR bashyiramo hariya, ku gaciro ka shampiyona ka n'imineke miliyoni 25, utuntu tuba ari twinshi tuba tugiye dutandukanye. Ukarya 28 000. Undi muntu agomba gutungwa na miliyoni 3 kandi mungana. Kandi muri competition imwe. Kuri ibyo bintu byo My dear friends. Ubwo rero Oya, ntibyari byo ko bakora inama kugira ngo wenda n'abakinnyi ba mugani bongere bibutswe gahunda z'ikipe uko ziba Abe ziteye. tayari, imikino 10 iri imbere nayo ntabwo yoroshye. Akazi ni kenshi cyane. Reka twigire muri UEFA Champions League. Hanyuma.